nubwo hari inkuru ya Skytu nyine yavuye muri gereza, yaje atanga agasopo ku ba content creator cyangwa se abanyamakuru bose bamukozeho ibiganiro, abo ari bo bose ngo bagomba gusiba ibiganiro bamukozeho. Ese nkibaza, nk'ikiganiro umuntu yashoyemo amafaranga Skytu ku itegeko ryiwe yazazanye, koko birasebwa? Indi nkuru numvise nkishima cyane, impundu ku banyarwanda, abenshi bakoma amashyi, abenshi bategereje umuhungu wa Boy Yamano, nawe biri kuvuga ko nta misi igera kuri 2 irenga atararekurwa. Inkuru nziza cyane kuko nayo nabyumvishe, ibi neza neza biraza, kuko niba Yamano nawe biri kuvuga ko nyuma ya Skytu wa Bagahe akiva muri gereza, inkuru yageze hanze nuko Yamano nawe vuba cyangwa se mu kanya katarambiranye, Yamano muramubona agarukanye isura nshyashya n'imbaraga n'umuhate wo kuza gukora umuziki we. Iyo nkuru muyumvise ute? Ubundi iyo ni inkuru ishimishije, kuko kubona umwana muto nk'uriya ukiri urubyiruko iyo afunzwe, ntabwo pe biba bishimishije. Yego, ntabwo twavuga ngo umuntu yakora icyaha ntafungwe, umuntu wakoze icyaha kikamuhama arafungwa, ariko noneho iyo afunzwe ari umusore akiri umusore kuriya, nabyo ntabwo wabyishimira. Iterambere rye n'ahazaza he haba hari kwangirika. Yamano aramutse atashye pe, azagerageze, wenda nubwo umuntu akora agerageza gukora ibyiza bibi bikamutanga imbere, ariko pe azagerageze aba umwana mwiza, yirinde kongera guhura n'inzego z'umutekano zije kumureba, wenda ngo yarwanye, ngo yasinze, ibintu nk'ibyo nyine. Ikibazo ngo kuwicishije ngo intwaro kwanga warakumanitse. Uko wabonye video ya mbere y'ubwambure bwabo wicishije intwaro kwindi ya kabiri yaza kwabonye nyine nicyo ndi nose ya kabiri warayibonye, ariko zarasohotse. Nanjye niyo mpamvu mvuze ngo urumva, ya mbere se ni ya mbere sinjye narayibonye. Nanjye niyo mpamvu mvuze ngo basa azagerageze kwitwararika, aba umwana mwiza muri sosiyete. Ako Brushad umenye ko akaboko kishi uko hakwisha intware guhora kumanitse. Niba wari ubivuze ukuntu atondetse ayo magambo. Uwicishije intwaro kwaha warakumanitse kabisa. Yamano uwo muganura kugerewe, kandi uze witwararika neza. Dushimira inzego z'igihugu z'umutekano zishyira mu gaciro, zigira uruhande zibogamiraho, kandi zikurikiza ubutabera. Nari namubwiye, ariko nari nakubwiye ubwo duheruka kumukoraho ikiganiro cyajya kiye kwitaba RIB, uravuga ngo yasize ngo araze. Ndakubwira ntiharaga umuntu ugiye gucaho, ntihariya niyo bamugumana bakanamufunga wenda n'igihe runaka kirekire cyangwa kigufi, niko nabivuze, ntabwo ibyo babyita ngo yasize araze. None ko kurabona sinzi iminsi amazemo, ariko ndakeka ko ukwezi kutaragera, sibyo? Ubwo rero dushima Imana ko umuhungu wacu yagarutse. Imana ishimwe rwose. Kuriya kuntu bavuga ngo ikirahure ngo cyaramenetse, bakavuga ngo niwe wakikatishije, ubundi ngo cyaramukase, uwumvaga ko harimo ibintu bidasobanutse. Wabona rero nk'inzego zishinzwe umutekano zarakoze iperereza rya nyaryo, rigasanga wenda bitamuhama, cyangwa bagashyiramo inyoroshyacyaha bakamubabarira. Ariko ikindi kintu navuga kuri Skytu n'umugore we, yagiye yiyama abantu bagiye bita Mama Doughboy indaya, yagiye abiyama cyane, ndetse bamwe abaha agasopo yuko nibadasiba ibiganiro ubundi ubu basubiranye, ubu baraye mu nzima cyane rwose. Ega ntabwo wakivanga, ariko n'ubundi bagiye babivugana mbere ataranafungwa, murabizi neza ko bagiye batina indaya no musinzi ameze gutera gutya. Buriya cyakora ikintu ngiye nabonye kuri iyi si, ushaka abanzi babiri na cyagiye nari nabikubwiye, ateranya umugore n'umugabo, agateranya umwana na nyina. Kuko ntabwo ubuzi ahantu bari bwiyungire, noneho bagahita bunga ubumwe, noneho bakamenya ko ari wowe wari wabateranyije.
icyo gihe ukaba ubaye umwanzi wabo bombi. Reka nanone twongeye twifuze kugubwa neza mwese mukurikirana Possible TV to Werive, ikiganiro ni cya kintu byumva ute, aho tubageza ibiganiro bitandukanye, amakuru ya update, ubuzima bugiye butandukanye bw'abantu bitandukanye. Rero uyu mwanya none turagarutse, wowe wakoze subscribe warakoze cyane, nawe utarayikora uyikore, wowe udukurikirana uko bukeye nuko bwije, ntukajye wibagirwa gushyira comment yawe utubwire ngo dukeneye ibi kugira ngo tubikuzanire kuko nicyo dushinzwe. Rero turi kumwe n'abatumirwa bakurikira ku ruhande rwa ruguru. Umeze ute Burishwadiru? Meze neza njyewe Burishwadiru, ndasuhuza abadukurikiye bose kuri Possible TV 12 aho baherereye hose mu nguni enye z'isi, ari bumva ikinyarwanda n'abatacyumva bakabasobanurira, bose bahaye ikaze. Yego, ikigaragara cyo nuko impeshyi noneho imeze neza, ibintu biterebye. Ndabona harasa neza, n'umuhoro umuzi warafungutse, n'umuhoro wahora umuzi bajya kutubwira ngo uratugura ngo agasako k'inkoko gusa. Oya ubu nama turi inkoko, nizere ko noneho atari kuza. Oya ubu ni dendo, turimukira ku madendo. Ubu ni ku madendo. Muhereza batayari tuye kwirira dendo rero. ngo cyaza amenyo urarya ruhaya. cyangwa se ni kwa kundi nyine icyizere kizaraza amasinde. Icyizere rega tubesha abantu benshi, ujyazo tubeshejwe n'iki? Ni icyizere, situbeshejeho no kurya tugahaga, icyizere twifitiye. Ejo tuzaba abakire. Yego, uwo ni umuhereza Fugizius. Umuhereza bimeze gute se wowe? Nyine imeze neza, ariko impeshyi nubwo hari impeshyi nta mafaranga ari kuboneka. Erega buri impeshyi yo mu kwa munani n'izaba iri kubaga ifite basi se harimo harimo ibiceri. cyane abacuruzi ibintu byo kunywa, kubera abantu bose icyo gihe baba baragize icyaka. Twigire mu mafantasi na fanta bikonje se. Niyo wacuruza amazi, wagurisha kubera wagurisha kubera ko abantu bafite icyaka cyane. Inyota, amata yo mu mpeshyi atera icyaka cyane rwose. Nsuje abanyarwanda bose tuziranye bacuruza ibyo kunywa kabisa, ndabasuje cyane. Ndi umukiriya wanyu w'imena cyane. Ku munsi uza amazi nkoresha yo kunywa. Nubwo amafaranga yabuze aho bwaho kera, tugiye kujya twikopesha aho muri hose, mumenye ko tugiye kujya twikopesha abanyarwanda. Wikopesha iki? Amazi yo kunywa, kuko mu kwa munani. Mu kwa munani kuko ibiceri byarabuze. Ese nk'ubu ngubu niba narindi gusoma kuri naza, ahubwo mu kanya naze bavuga ko kuri tariki 13 Ugushyingo, ubwo ni nko mu kwa 11, yego, aribwo ngo isi izarangira. Abo ni abasiyantifike babivuze. tariki 13 z'ukwa 11 muri uyu mwaka wa 2026. Nizarangira 2026. isi yose se cyangwa isi izarangira? Jemba nibaza ukuntu isi izarangira, ngiye bikanatanga izaturika, izafata itebere. Ubundi abasiyantifike aryo bajya basoma Bibiliya baba barayisoma? Sibo bayanditse se? Abasiyantifike nibo banditse Bibiliya. Bibiliya na siyanse. Abasiyantifike ntabwo ari abantu, ni abantu nyine ntabwo bemera na Bibiliya mbere yo kuba yandika. Nose ubundi impamvu we tuzagira nk'ikiganiro gikomeye cyane, ahubwo mwebwe ibiganiro murabifitanye cyane. Ubu ntabwo waba uzi yuko abanyasiyanse aribo banditse Bibiliya. Ubu ugiye kuvuga ngo nawe ngo ni Imana yayanditse, ngo ni ba Pawulo. Ni Imana yahumekeyemo abana bayo barayandika. Byanashoboka cyane. Saba Imana nyine. Yego, yahumekeyemo abanyasiyanse. None bavuze ngo izarimbuka ku tariki 13 z'ukwa 11. Ntabwo ari njye uri kubivuga, 2026. ibyo abasiyanse bavuze umwaka muri uyu mwaka ko aribwo ngo isi izarangira. Kubasomye biruzi ko isi yavuze ngo nawe ntabwo azi igihe isi izarangira. Ubwo ni bwa bucabiranye nyine bw'abanditse Bibiliya n'abasiyanse. Tuzaribe nyine nimba ibyo bahora babivuga, tariki zikagera bigakomeza, aho nanjye simbyemeye. Rero ikiganiro ni cya kintu byumva ute, turi kumwe n'abatumirwa batandukanye nyine aribo Burishwadiru ndetse na Muhereza.
Ngira ngo hanze aha rero nk'uko tubagezaho ama update atandukanye, ubushize twari turi kuganira kuri Sky 2 wari wamaze kugeza mu nzego za leta cyangwa se z'ubutabera kugira ngo akurikiranweho ibyo yaregwaga. Ubu ngubu uyu munsi ari hanze, nagira ngo mumbwire mwabyumvise mute, bimeze gute? Nari namubwiye ariko nari nakubwiye ubwo duheruka kumukoraho ikiganiro cyajya agiye kwitaba RIB, uravuga ngo yasize ngo araze. Ndakubwira ntiharaga umuntu ugiye gucaho, ntihariya niyo bamugumana bakanamufunga wenda n'igihe runaka kirekire cyangwa kigufi, niko nabivuze, ntabwo ibyo babyita ngo yasize araze. None ko kurabona sinzi iminsi amazemo, ariko ndakeka ko ukwezi kutaragera, sibyo? Ubwo rero dushima Imana ko umuhungu wacu yagarutse. Imana ishimwe rwose. Siko kuri nyine iyo wakubise umuntu muri RIB, ahubwo buriya ariko bari no guhwihwisa bivugwa ko kuriya kuntu bavuga ngo ikirahure ngo cyaramenetse, bakavuga ngo niwe wakikatishije, ubundi ngo cyaramukase, uwumvaga ko harimo ibintu bidasobanutse. Wabona rero nk'inzego zishinzwe umutekano zarakoze iperereza rya nyaryo rigasanga wenda bitamuhama, cyangwa bagashyiramo inyoroshyacyaha bakamubabarira. Ikigaragara ko cyo uko mbona dukurikiye twagiye dukora ibiganiro harashize ibyumweru nka 2. N'ubundi nanjye nari mvuze nti ukwezi kwaba kutararangira. Ariko Sky tumugarukaho, uri kumva nubwo hari inkuru ya Sky nyine yavuye muri gereza, yaje atanga agasopo ku ba content creator cyangwa se abanyamakuru bose bamukozeho ibiganiro, abo ari bo bose ngo bagomba gusiba ibiganiro bamukozeho. Ese nkibaza, nk'ikiganiro umuntu yashoyemo amafaranga Sky ku itegeko ryiwe yazazanye, koko birasebwa? Indi nkuru numvise nkishima cyane, impundu ku banyarwanda, abenshi bakoma amashyi, abenshi bategereje umuhungu wa Boy Yamano, nawe biri kuvuga ko nta misi igera kuri 2 irenga atararekurwa. Inkuru nziza cyane kuko nayo nabyumvishe, ibi neza biraza, kuko niba Yamano nawe biri kuvuga ko nyuma ya Sky wa Bagahe akiva muri gereza, inkuru yageze hanze nuko Yamano nawe vuba cyangwa se mu kanya katarambiranye, Yamano muramubona agarukanye isura nshyashya n'imbaraga n'umuhate wo kuza gukora umuziki we. Iyo nkuru muyumvise ute? Ubundi iyo ni inkuru ishimishije, kuko kubona umwana muto nk'uriya ukiri urubyiruko iyo afunzwe, ntabwo pe biba bishimishije. Yego ntabwo twavuga ngo umuntu yakora icyaha ntafungwe, umuntu wakoze icyaha kikamuhama arafungwa, ariko noneho iyo afunzwe ari umusore akiri umusore kuriya, nabyo ntabwo wabyishimira. Biba iterambere rye n'ahazaza he haba hari kwangirika. Iyo atashye rero biba ari inkuru nziza rwose. Ariko ikindi kintu navuga kuri Sky n'umugore we, yagiye yiyama abantu bagiye bita Mama Doughboy indaya, yagiye abiyama cyane, ndetse bamwe abaha agasopo yuko nibadasiba ibiganiro ubundi ubu basubiranye, ubu baraye mu nzimwe cyane rwose. Ega ntabwo wakivanga, ariko n'ubundi bagiye babivugana mbere ataranafungwa, mu babizi neza ko bagiye batina indaya no musinzi ameze gutera muca. Buriya cyakora ikintu ngiye nabonye kuri iyi si, ushaka abanzi babiri na cyagiye nari nabikubwiye, ateranya umugore n'umugabo, agateranya umwana na nyina. Kuko ntabwo ubuzi ahantu bari bwiyungire, noneho bagahita bunga ubumwe, noneho bakamenya ko ari wowe wari wabateranyije, icyo gihe ukaba ubaye umwanzi wabo bombi. Ni ibibazo rero. Ariko se biriya bya Yago yagiye avuga, wasanga ari byo bafatiyeho bavuga ko Yamano ashobora gusohoka muri gereza? Kuko nibyo utekereje, nk'uko n'undi we
nawe yabitekereza. nyine ndabaza n'abanyarwanda kuko nta gihamya aho dufite. kuko amagambo yago yagiye avuga yagiye asakazwa kuri social media cyane asa nkaho atera pressure abantu benshi abantu benshi b'ibyamamare harimo ba Muyoboke warabyumvise, harimo ba Godfather, agenda avuga ko bafungishije ya mpano n'abadiaspora, ariko baka kanya ni inkuru nziza yo kubona ya mpano ava muri gereza ndetse n'inshuti ye Skaitu bose impamvu babivuze nyine nakeka ko nyine babonye ko Skaitu bari bazi ko atazavamo. yego urumva babonye yaje bavuga bati ubwo yaje ya mpano ninde wo kugumayo, ati ya mpano nagomba kuza. umuhungu nase tumwakirana impundu nyinshi cyane urukundo, kuko ni umuntu rwose uretse iby'isi nyine bigenda byihindagurira. noneho ya mpano aramutse atashye pe azagerageze wenda nubwo umuntu akora agerageza gukora ibyiza bibi bikamutanga imbere, ariko pe azagerageze abo umwana mwiza yirinde kongera guhura n'inzego z'umutekano zije kumureba wenda ngo yarwanye ngo yasinze ibintu nk'ibyo nyine. Ikibazo ngo kuwicishije ngo intwaro kwaha ngo warakumanitse ko wabonye video ya mbere y'ubwambure bwabo wicishije intwaro indi ya kabiri yaza kwabonye nyine nicyo ndi nose ya kabiri warayibonye ariko zarasohotse. nanjye niyo mpamvu mvuze ngo urumva ya mbere se ni ya mbere sinjye narayibonye. nanjye niyo mpamvu mvuze ngo basa azagerageze kwitwararika abo umwana mwiza muri sosiyete. ako Burushadir umenye ko akaboko kishi uko kwishi intware guhora kumanitse niba wari ubivuze ukuntu atondetse ayo magambo uwicishije intwaro kwaha kabisa ya mpano uwo muganura kugerewe kandi uze witwararika neza. Dushimira inzego z'igihugu z'umutekano zishyira mu gaciro, zigira uruhande zibogamiraho kandi zikurikiza ubutabera. ariko turi kubivuga ntabwo yatashye. oya erega nuko tubimwifuriza ko oya yataha. si ukubyifuza. iyi nkuru reka gishyiraho akadomo confirmed, ya mpano ntabwo amara iminsi 3 atarataha. reka tubitegereze. oya si ukubitegereza kandi ari inkuru zatangiye kujya ahagaragara tutegereze iyo minsi nyuma yaho nyine Skaitu aje, kuko aho yarari niho ya mpano yarari. dosiye ariko ubundi buriya n'ibimwera hari ubwo bisa kuba bidasasi bivuze ko mudafungirwa hamwe. mwese bose si abagore. oya nyine gufungirwa hamwe ndabyumva. yego ndavuga ibyaha ntibisa, ya mpano cyana n'ibihano ntabwo byasa. ya mpano ibihano ntabwo byagombaga gusa buriya. oya buriya nyine ntabwo n'ubundi ariko ibihano bibi kuba batashye siko ibihano byabo bisa. bangahe kuba yatashye Skaitu yatashye n'undi turabimwifurije n'undi yaratashye ntabwo biraba arataha. rero Imana imufashe abanyarwanda mwishimye gute. aya ni amakuru ya mbere kuri Possible tutangaje ya nyayo confirmed. yego ya ikigaragara cyo nuko dukwiye kwigira ku biba ku bandi. umfasha none se ibintu byose biriho kugira ngo bitwigishe. kuko ibintu byinshi abenshi twirinda byinshi tukirinda no kuvuga byinshi, ariko ibyanyabyo by'ukuri nibyo tuvuga. uri kumva? niyo mpamvu rero wakwitereka ukabiza korojambwa hano kuri ubeshya abanyarwanda. bibaho ahubwo bugira ushaka ikintu cyatuma uwakurebye noneho uyu munsi n'ejo azagaruka cyane. ikigaragara cyo nuko Skaitu yaje yariye Karungu ari kwihaniza abantu. ati njyewe ntabwo ndi mugenzi wanyu cyane, yafite urugo rwanjye kuki murwinjirira, abantu bantukiye umugore ndaje duhangane basibe tutiteye ku madolari ari kuva mu ibyo bintu. ariko gusiba no kudasiba n'ubundi ntibivuze. ubundi icyo wasiba ubwo ubundi wasiba keretse ubwo se wasiba icyo umugore we yagaragayeho kandi ari wagiye kukitangira aho ntibyakunda. wasiba si icyo Skaitu yakwihereye kandi ari wakitangiye asezera. none se wasiba iki? ati njyewe rwose urumva wasiba iki? njyewe icyo nakora nuko ndi buvuge ijambo umugore wanjye yikondera icupa nyine urumva wasiba iki? oya birabyo ni kwa kundi nyine umuntu aza akakomeza agatwika. ahubwo ubwo ari gutwika koko gutwika harya ntibabibuzanyije ubwo
ugakomeje gutigisa imbuga nkoranyambaga. ashobora no gutwika hashya agasubirayo, nabyo birashoboka. rero reka tubwire abanyarwanda ngo bakomeze bakurikirane post, sibyo? Amakuru nyine abanyarwanda rero agenda yisukiranya, niko tugenda tuyabagezaho ku gihe. rero ngewe abanyarwanda bankurikira na Possible TV 12 bagomba kuyikurikira cyane, baturebe, badukunde, batwishimire, ubishobora kandi like na sub. murakoze. Yes, mukomeze mugubwe neza. Inyuma ya kamera ni Justin Birishwadire ndetse na umuhereza baratumenye, dushatse ntitwazongera kwivuga, nuko social media yego hari igihe urebwa n'abantu bashyashya, niyo mpamvu duhora twisubiramo amazi, tubisubiramo. Hari umuntu ubaje ari mushyashya, ariko kuba dusanganywe abo ngabo bo baratuzi cyane. mukomeze mugubwe neza rero, ciao ciao.